yego ngirango ambere uko nazivuga harimo duhereye kuri Petero ubwo ni na Petero nyine ubwo mu yaberwa n'ubundi no kuba nyine ako kantu ko kubeshya nyine abakobwa bo mu cyaro ko yabahuza n'umuhanzi runaka cyakoze n'abajyana I Kigali ariko hari nibuka rero turi mu kiganiro ko batubwiye ngo umugabo mana utandusha amafaranga nabwo yambwira ngo ta nari impari oh iki gihe naravuze umugabo ndamutse mbanye n'umugabo ngiye windusha amafaranga ikintu yajya akora cyambere n'ukumbwira ngo wamahira ubushya ngiye kujya hano yego umugabo niwe wajya gusaba uruhushya ahubwo nakora katwibuye cyane rero impamvu The Choice Live ubu ngiye kubakirira ni icyamamare n'umustari mu bintu bijyanye na filime maze igihe kinini muramukunda muri benshi uyu nguyu akaba ari umumama umwe mu bantu bagiriye umugisha wo kubabyarira rimwe ibintu Brenda yifuza yabuze na stress rwose subisha afite za buri mwaka yitwa Kamikazi mumuha amashyi menshi cyane Kecha Raho neza neri we. Raho umumagaye nabe pe. Gute arabura ho ngabo neza neza. Arabura ho ngabo. Eh neri. Neri ngabo. Nese si izina ryawe. Nitwa neri nago neri. Eh nago neri. Wow itwa neri burya. Nzi ko ari neri. Oya ta. Neri. Neri. Ariko se kuri mobile money yawe hariho neri se cyangwa hariho neri. Eh bigerageze urebe. Wewe nagira ngo ngiye ko nohereje nkabona. Uje byanditseho uje muntu. Wewe wakoresheje n'abakoreka. Undi muntu utari ngegerageze. Bakoresheje na wakoresheje n'abakoreka amazina anyayo. Bakoresheje igice. Wewe ohereje muri gicere kiza nabara mu kataveni yo kubikuza rero bakoka 7. Ndago bona umwanya w'ubuzima rituzuye. Meze neza se ndashimye Imana. Nya ntagira nibariza utubebe. Bameze neza abana banje. Iyi impamvu ntibabyaye niyo mpamvu baba badahari. Brenda ariko yifuza si wahoze umbwira ngo ushaka. None se wabyaye ryari? Ahubwo uvuga utu umwana yabyaye ryari? Ubu nta wundi uvutse. Ubu tuvuga nta wundi uvutse. Apa ni ibyo kukubeshyera n'ibyo kuguhirikaho ariko nyine. Bose se sabana. Aba babeshye. Aba babiritse. Sumije babu ko azajya mu bukwe I Muhanga muri weekend. Yes, I was Muzehe Petero azashyingiza. Dore n'ubu. Nuba sangara uvutse tubebe turaho. Bameze neza. Ubu tugize nk'ameza ngahe. Na nako ariko byose na amezi. Na amezi atanu. Ubwo uteranyije na amezi ngahe ni Brenda. Umwaka na amezi atanu. Ubwo na amezi ngahe. Iki? Umwaka na amezi atanu. Mwapfuye iki? Bande. Cyangwa yita yakwandikira mesaje yuko akwanze. Umwaka ngo na amezi atanu. Ubwo se amezi cumi na cumi n'arindwi igorato sibyo bobo ariko aransetse mesaje yakwandi kibanza yakubabaje nari ndi kureba niba banyishyuye wajye wishyuza mbere ko biriya bintu bigora kubyishyuza ko arimo kwishyuza isanduku iki imiti yawe se ndi kukubura imyenda oya urumva gucuruza imyenda buri umuntu amaze kuyambara kugira ngo azakwishyura byari byose harimo ubucuruzi urakonsomye kwishyura biragoye fiziko rigiye gutuma usoza ikiganiro umwaka n'amezi atanu ubwo haryo umwana w'umwaka n'amezi atanu abageze kukira abahaguruka biterwa n'imikurire y'uwo mwana njyewe nk'abanjye nanabishimira Imana ntabwo hari umuntu ushobora kumva mvuze gutya akagira ngo wenda hari igihe abantu batumva ibintu kimwe ariko hari igihe usanga umwana afite umwaka n'amezi atanu nta jambo azi kuvuga hari igihe usanga atazi kugenda kandi ubundi akaba azi kugenda hari n'ibintu bike azi kuvuga nyine by'abana rero njye nshima Imana ko bazi kugenda baranavuga yego ese ubundi buriya ukurikije ukuntu hari igihe rimwe na rimwe indimi ziba zijya zikora ku bantu hari umuntu ujya ubona ukavuga uti uyu muntu iyo bikwiye ukundira ntanavuge
Bundi reka nkubwire hari nk'umuntu ubona arimo aravuga akavuga uti wowe Imana yaraguye yavugiraga iki bavugiraga iki iyo biza kuzima nuvuge nibyo byari kuba byiza ni nabyo byari kumukura mu bibazo ubona cyane hari abantu benshi baba bafunze bazira indimi zabo banza hari umuntu wakubabaje koko kuri njyewe banyiza amatsiko oya ni muri rusange ariko muri rusange hari nk'abantu tubona barimo kuvuga akavuga uti nkawe y'Imana ikumyutinga byose ni iki cyakubaye ukavuga ati Imana yange kuki uyu muntu batamumyutinga hari inshuti nari mfite yakundaga kuvuga irabikunda kuko iracyavuga ako ntagakira inshuti yange ivugaga cyane ibintu byose biri ngombwa n'ibitari ngombwa aravuga hari igihe ashobora kuba ari hano kumva ari kuvuga inkuru z'abantu barwanye mu ngo zabo kandi ntabwo mu by'ukuri bijyanye n'ahantu turi rero nk'uwo nguwo hari igihe umureba akavuga ati Imana yaraguhemukiye ubwo uwo uzi ko ari byiza ehe ni sawa cyane harya umwana w'umwaka n'igice abacyambara pampa yego ubwo zigeze kurangahe ku gashinga ndi kukiga kubambika zigura 15 amahinga ubwo zikamara igihe kingana iki iyo zatinze ni nk'ibyumweru bibiri ku bahungu iyo zatenze ni cyumweru eh abahungu se bagira kenshi yumve ti warubizi warubizi ngo kabahungu bagira gura buri kanya ariko ni ibintu byakumvikana eh abahungu urumva hari imyaka bageraho bakabereka ariko abakobwa urumva bihora Yezu kubera bazuzura igice bureta gusa bazuzura igice cyo kubirangiza bakiri bato zuzura igice cyo gute igice cy'imbere kiruzura cyane ariko umukobwa hose arahadarangira yose iruzura urumva umukobwa ashobora kubikorera rimwe turumwe turumwe ni nayo mpamvu barya buri kanya sha no kugira bagira gake gake ushobora kugira gatatu muri pampi umuhungu abikorera rimwe cyumweru n'iminsi itatu umukobwa we hari nubwo bibiri birengaho ubona ari ibiki bigoye ubwo 15 n'ukuvuga buri wese umuguririye ye buri cyumweru bikaba ubwo ngura buri cyumweru ngura ebyiri kubera abahungu banganya ibiro umukobwa wari munsi yabo we yambara ibiro biri munsi y'ibyawe rero ntabwo wambara pampa zingana ariko ubwoko ni bumwe ubwo ugura pampa z'ibihumbi 30 za buri cyumweru yego niko umuntu yabibara ubwo mu kwezi 120 ariko iyo hashyushye ntabwo ariko biba bimeze uzibakura iyo hakonje bashaka kwambara ishati ariko iyo hashyushye ndagabanya bitewe n'uko baba bakeneye no kuba bameze no guhumeka ubwo nicyo kintu kiguhenda mu kurera abana cyangwa hari ibindi bihenze kurusha ibyo kugeza ubu ngubu ni ibyo ngibyo bya pampa ibyo barya se ibyo barya ni ibisanzwe abana bagiye barya ibiryo byose bisanzwe nk'ibyo abantu bakuru barya oya akawunga ikintu ubanze oya n'akawunga barakarya nagiye gusura ya Grace nsanga imbwa zazihindagara indagara n'ibijumba imbwa zikunda indagara n'ibijumba uzi ko bikaze niyo mpamvu rero nyamara batutse umuntu ngo urimbwe jya umenya impamvu ntuzongere kwibaza baba bagendeye kubirya impamvu uriyo buri gihe iyo ugiye kuza mu rugo indagara ngo ariko mwatetse indagara indagara n'agahungu ibyo byarajyebeye ngo indagara ubwo rero imbwa zifite icyo zivana na cyane kigira indagara nyinshi bazaze gucyurira mpa ni hatari nanakizi imana bivuze gutyo n'ubuhinde nyanja y'abahinde ni indagara nyine ngira nitwa ari nko muri karitsiye hari ukuntu usanga n'undi abaje hano i Kigali bibera mu gihugu cyawe mbese wageze ngo abatipe baza karabaye tuba mu gihugu kimwe ewa pi bro muraganira ukumva bo bari muri 2070 nkahura agatabura ngo meri kirisimasi bageze muri 2040 kabisa ubura n'umuje nakatubwira ngo meri kirisimasi kwa karindwi ariko se ikindi hariyo wari ugiye kumubaza nari ngiye kumubaza uretse ibya pampa ntabwo se barya banywa iby'amatanjye numva ngo n'amata y'abana arahenda cyane zakigoza ubu ngubu ntabwo bakinywa ariya mata ababebe banywa cyane narayagabanyije kuko ni na banini mbaha rero asanzwe y'inka
Rero gukamisha ntago biba bihenze. Ariko hari umuntu watubwiye na wenda na Peter araza kudufasha nawe uri umubyeyi. Ni Naroki wabiye. Ninaroka bitubwiye ariko twa twicaye ahantu ngiye kumara umuntu. Abana banjye bose barabonye bakuze. Nta n'umwe wanyweye amata. Ubuto bwabo si ubuzi. Ntabwo ubuzi. Ntacyo nakurikiza uko bakuze n'uruhu rutabigizemo. Babonye bose bakuze. Abatanze igitekerezo ati reka tubure impamvu abantu twitere ibibazo. Ngo tunywe amata y'inka. Ngo reba nk'ibiri bifite. Ngo amata abageneye nyine gukonsumwa n'ikintu gifite ibyo biro. Ukayaha umwana w'ibiro bitatu. Umuntu ugomba kumenamo amazi ukayafungura. Ubwo siyo mpamvu wabyibushye? Oya. Babyibushye bataranywa ayo mata. Ubwo rero yaratubeshyaga. Yarababeshyaga. Yabidusobanuriye nabi. Ahubwo njyewe numvise yuko hari ukuntu bijya bigenda kugira ngo ubashe kubyara impanga ku bagore. Baravuga ko babatereka mu nda kwa muganga bajyayo bakabibakorera. Oya se. Cyane ubundi buryo butari ubu. Ubwo narinzi bw'umubyeyi atabuzi reka tubwihorere. Reka tubwihorere nubwo umubyeyi atabizi. Watubwira ariko nanjye nshobora kuzabyara impanga. Oya. Aho kubw'impanga se barabupanga. Kereka ibyo byo kwa muganga. Kereka ibyo abahungu n'abakobwa iyo bavuga ko umuntu ashobora kugira. Ni ibintu by'aba Asian bakora hari amati ugomba kunywa bitewe n'ukwezi. Amati kugira ngo ugire impanga ikintu cyumvikana n'uko. Hari uburyo bubiri. Hari kuba umugore ashobora kurekura wenda dabo intangangore ebyiri cyangwa zirenze ebyiri. Hari no kuba imwe ishobora kugira dabo fecundation ikaza separating nyuma. Yida separating niko akunda usanga nk'abana babiri bashobora kuvuka bafatanyije umugongo. So ubwo rero icyo cyayi wenda gishobora kuba cyongera uburumbuke. Zikajya ziza ari umufiririzo. Akajya arekura muri faronte y'ibumoso n'iburyo. Ibyo bintu bibamuhinda gusa. Ntawamenya. Buriya muri siyansi nta muntu uhakana ikintu atazi. Njye ndibuka, ikibazo cyanjye kirashekeje. Iyo mbonye cano zawe, mba mbona ukorera amafaranga menshi. Kuko ufite ebyiri. Asante. Hari iyo ushyiraho ibiganiro byawe bwite, hari iyo yitwa. Ketchup TV show. Hakaba niyo ushyiraho amafilime. Ketchup Films. Ketchup Films. Harya ubu hagezwe iyihe filime? Yitwa Munyana n'umukobwa wa Karinda. Zaziye rimwe. Zombi nizo ziri gusohoka. Iyo mbirebye kuri analyse yanjye, mba mbona ukorera amafaranga menshi. Kandi umugabo wawe ni umunyamushahara. Bivuze ko umurusha kwinjiza. Nitujya kubara umunyamushahara n'ahantu akora wenda si mpavuze ariko ndahaza. N'ukuntu YouTube yinjiza. Ndabizi. So nkahita nza kuri conclusion tutanaburanaho ko winjiza menshi kumurusha. Hari igihe murusha. Nubwo wenda utabyemeza ariko ni ibintu bigaragara. Nibuka rero turi mu kiganiro ko watubwiye ngo umugabo mana utandusha amafaranga ntabwo yambwira ngo taha. Nari mpari. Nari mpari. Kugeze mani. Bagiye kubeshya ntabwo yari ahari. Kuri televiziyo. Ntabwo wari uhari. Nari mpari ndi kubireba. Basigaye bareba online. Bizane. Nagafite muri telefone. Nako gaseta ponda kibuka ku rukuta yicaye hejuru urugero ntibe zagira gusumuka zagira kanu gatuma ndeba ibintu wakoze. Oya, ikibazo umuntu ashaka kumbaza cyose nkata nyimenya mbere ko ambaza. Uyo mba mbizi ni kukubwira ko andushije. Ahubwo bigenda bite? Ese undi wigeze akubwira akamubwira ngo atahe? Ariragira akicyura ubu. Mbese wari ndi kubaza ibyonzi. None se nyine ikintu ushaka ni iki? Yigeze akubwira akajya mucyura? Oya, ntabwo ariko bimeze. Igihe uko kwezi yamurushije ntabwo amucyura. Igihe uko yamurushije aramucyura. Shaka muratuma banyiruka. Babu, ndavuze ngo Peter abajije shehe ngo shehe uri umusilamu. Ahubwo ngewe ubwo wenda reka mpite nkurikizaho ikibazo gikurikiyeho urumva. Ubuzima bwo kubaho umugabo adacira atamira atakubwira ati taha atagira gute uba bumeze bute. Reka nkubwize ukuri, ngewe ndi mu bantu batatinyuka no kuba nava mu rugo ntavuze ahantu ngewe kabone nubwo byaba ari ku muhanda.
ariko nabwo ndi bigeze ariko no kugira ngo taha ni iki nanjye kugira ngo nabugeze kugira ngo ntagazajya mugira ngo wijya yamugira turataha ryari iki gihe naravuze umugabo ndamutse mbanye n'umugabo ngiye ndusha amafaranga ikintu yajya akora cyambere n'ukumbwira ngo wamaye uruhushya ngiye kujya hano yego umugabo niwe wajya gusaba uruhushya ahubwo nakora akatwibukije cyane rero impamvu nabivuze ni iki icyo kintu kirakomeye ku mugabo ahubwo umugabo akendera umuntu umubwira ngo ngiye ahangaha hahandi nari nagenda havuye ngiye ahangaha bimeze gutyo kuko yamukunda icyubahiro kiriya gihe rero byari urwenye narindi mu nk'umuntu utari ufite umugabo aruzi ko azanamushaka vu azamushaka vu ibaze kuba nagiye kukoza ngo yagiye yakubwiye ko yagiye umugabo wanjye ari mu kazi eya usumva ko yakubwiye n'ubundi uri nta cyane ahubwo se ni gute ubwo nawe nicaye hano nazana umugabo wanjye ari kandi nawe azi ahonde oya ntabwo biba arabizi yagusabye uruhushya cyane ubwo nyine si byo mubwira oya arabizi ko ndi hano nange nze ahanari ako sibyo ko nshobora no kuba ntazi mugayi hari akabazo bajyaga babaza ngo ninde mugore ubuze ahantu umugabo wawe ahora ari buri gihe baravuga ngo ni umupfakazi kuko abazi ko yamushyinguye abagabo ngo ashobora umupfakazi niwe muntu wenyine ubuze ahantu umugabo wawe ari buri gihe ubwo umugabo wabuze umugore yarya bamwita ngo iki ni umupfakazi nyine ni umugabo umugabo aba yaragumiwe oya ni umupfakazi oya umugabo ariko ahora ari umugabo yatamo n'undi nta kintu biba bivuze umugabo ntabwo ajya gupfa ariko bavuga n'ibya yindi bayaga babarura ngo inama y'abapfakazi ngo ishyiramo ntabwo umugabo yajyaga naryajyaga muri abagabo usaba umupfakazi ubwo yaba umupfakare wenda ahubwo wenda ashobora kumupfakare kubera ko ubwo mu gihe umugore yari ahari yari afite n'undi ubwo niyo mpamvu mubemera yuko nta mugabo ugira umugore umwe wenge ndabyemera ko umugabo wanjye afite njyenyine ushingire hehe wikiriza gutyo wenda hari impamvu ngiye nikirisha ntihagire n'umuntu ubihakana kuko ushobora gusanga mfite impamvu ariko wowe uri umuyisilamu cyane n'umugabo wawe se bakubwiye ngo reka nzane undi ntibibaho kandi byemerewe tugumane mu rugo azana undi mugore oya mushakire indi nzu amushakamo iki nta kibazo namubwira nigenda ariko ntuzagaruke ese ubwo wemera amahame y'idini ushaka reka nkubwize ukuri navutse ndi umusilamu nkunda idini ryanjye nta nubwo njya nibona nahindutse ngo njye mu rindi dini ariko ikintu nzi ntashobora ni ukuba hari umuntu dusangiye umugabo wanjye mbizi neza nkaba mbizi ko umugabo wanjye tutari kumwe tutararanye ngo yagiye kurara izamu hariya gute ni n'izamuka ni izamuka none se si wumva nyine ko ijoro riba rimeze none se ubwo ntibasinzira ushaka kuyumva nabi ntibahise murazi izamuka none se ubwo uramutse ufite nk'ahantu umurima ariko utagaragaza ubwone hari ikibazo waba ufiteho n'ubundi uhagera ukabona n'ubundi biracyari bya bindi bintu wasizemo ubundi iyo ikintu kiba utakizi ntacyo kiba kigutwara ariko ibintu byo kuvuga ngo uzanye umugore ngo ari kuba hari nyine nka nijoro nkabyuka nkakubura nkaba nzi ko hari ahandi waraye ubundi mugore ntabwo ibyo bintu ni ubusa yarutwa akakubeshya aho ubundi igisambo ishuri igihumbi oya da uramutse utabona wasezeye idini ntibibaho ntisezeye gute ni ukwemera bimwe ibindi buri kigumanira ariko idini ntabwo rivanaho umuco ngewe ikintu nemera umuco wabo ariko idini ntabwo rivuga ko ari itegeko ko umugabo agomba kugira abagore benshi igihe babyumvikanye nta kibazo ntabwo bisaba ko babyumvikana igihe rero batabyumvikanye umugore yemerewe kugenda wa mugabo agashaka abandi yego nk'ubu ngewe abinsabye nkanga afite uburenganzira bwo kundeka akajya gushaka undi uzamwemerera kumugerekaho undi njye ntabwo nabyemera hari igihe mwunze indobo mugashaka gutandukana babyita ngo iki muhana itaraka itaraka iyo mwunze iki gatanya kabisa bajya bamuhaye itaraka amataraka ariko bajya mu bwinshi yabamo amatarataka amataraka n'amadarage byose itaraka urumva ko ari itara ryaka baguha n'ibintu bizaguherekeza mibereho umugore ubundi nzi ko umugore asubiza inkwano iyo ari wowe uvuye nese ubwo umugabo akaba yarakuyeho ubwo kuko nta kintu bakuraho nimba arazitanze ari icumi bazimusubiza ari icumi nese urebye wabona hari akavuyeho ni wa murima utagaragaza ubwone ariko hari igihe ugaragara ubwone birashoboka for real ya gute se
tubiziranye cyangwa ari bigaragara nange burya tumubona muza dutungura kagaragara ari bigaragara cyane ahubwo yeye noneho bigiye hona cyane kuburyo ushobora kumenya utubakweho kimwe cyakane agatoki mu kirere ugatunga ya rwose ugasanga bagutumiye ahantu wizana wowe na microphone yawe bashaka gorkest ugacumanga wapi pe Mamoye ma. Turanga wa. Ni ariko nabana iyo bavuze ugira jane byiri tanye gutekereza ko abyuka arira akeneye yo pamwe no zituma umuntu ataryama ni atari kabisa ni kibazo hari ibintu madam Scovia yavuze madam Scovia hari kiganiro cyane abonye ari kuvuga ati burata ababyeyi baragowe kabisa atwiri konsa umwana bari tkatana mu byumba n'iki byose ntago yibonye ako nta duce mwadushyirira mu twifilimera niyo mwatwerekana kuri mwatwerekana kuri YouTube gutamugwe ba yewe ntago ari katana nago akatabikize iberera ari gihenda nasubwo ni ntago reka nkubwize ukuri njyewe ndi mu bantu bikunda mbere yo kugira ibindi bintu nakunda cyangwa abandi bari gukunda abana babo ngo bajye kuri katana ntago yari katana nibiba ari mu muco ngo munamo bari minota nuko kumwonsa neza yasoza bashaka kwirukanka nka muri kure akagira kaza kugaruka ariko apana ibintu byo konka umuntu kuri katana ubwo byasaba ko nawe mugendana ubumeze uriye je ne sais pas d'histoire yeah parce que yarabivuze bareke ibintu byose abantu bavuze nawe bari ukuri we nange niyo mpamvu bashobora umubyeyi kugira ngo numve icyo ababyeyi babitekerezaho uzi kibi cyabira bintu nyine wenda haba barugukabye ko ntabere rya katangura igihe hari gihe usanga umwana wa mushyize aha uri kumwoza ufite inkuru umeze gutya uri kubara inkuru tumwitayeho ntumwitayeho urushaka kumwica ikindi uko ugira gutya niko hano hagenda gutya ugasanga bya bintu bisaba amaso byageze hano ari kwizamuye ugashyira none se munyana ni filime ivuga kuki munyana ni filime ivuga ku kumwana w'umukobwa ubigira imico myiza pe bishoboka ariko akazahinduka kubera mama utamwumva hariho aba mama bagira ingeso zo gufata nk'umwana w'umukobwa akajya amubwira iyo umuhungu akureba bihita utwita iyo umuhungu bigize gutya nyine akagutinyisha umuhungu cyane yibwira ko aribwo uzaba umukobwa wihagazeho ahubwo kubera ko kugutinyisha cyane bigatuma ushaka kumenya ikintu umuhungu afite muri we gituma bimera gutyo rero munyana bari ngewe mba mfite mama wanjye nakuza ninyisha abahungu bigatuma rero menya abahungu bikazanamviramo gutwita kubera kwa kutaganirizwa na mama wanjye ibifite umumaro yego ni urebye nicyo ngicyo iriho cyane hama mvuze no kuri umukobwa wa Karinda mba mfite papa wanjye n'ubuzima bwo mu cyaro yego twibanira biri aho ngaho bamutwaye mama wanjye kubera ubukene urebye nibyo papa wanjye nawe aba ari umuntu uri aho ngaho muteka mitwe ari mbirikanya ndaza kureba neza ndaza kureba umukobwa wa Karinda wa Karinda ubwo akarinda n'ubwo akarinda n'ubwo akarinda yaba ari sawa nda aya mabona ngana guri cyo uyakuraye nayo message nayo nari nyibonye yego mwana subwo iki kibazo cyabera ndi hagati ya Brenda na muri comment nabonye bavuze ngo ni na ketchup nabonye ngo Brenda bayashyizeho ngo Brenda ariko comment ibonye kuri telefone yawe kuri telefone yawe si sizimwe Muy a pure, pero...
yashyizeho brenda amaki ngayo mabona ngana gutyo yakura singi oya utahita umubona ikomeza takarinda byagenze ukarinda rora bifite keja iyi ni filme yitwa gutya ni iki ngo episode ya kane aya mabuna ngana gutya uyakura he iyo ngiye niyo umukobwa wa Karinda ni papa wanjye rero niwe ubabaza umukobwa gutya ngo mabuna uyakuye abaza uwe umukobwa se no hari umukobwa urimo witwa Jasmine aba ari umwana we abari oya aba ari umukobwa w'inshuti yanjye irari abamuzana uyakura he ubwo icyo gihakurikiraho kuvuga ngo reka nkoreho numve ko ari numve ko ari original wabumvisha pro n'icyo gikuriye urumva noretse ngo harya ngo ugira gute ngo uvune umuhina bayototera isuka niko bavuga ngo bavukira ukubita imbwa bashaka sebuje kandi numva ari igihe umuntu azagakenera bamenya ko atwite munyana hari igihe umuntu azagakenera ishajya ko ntako nakenera kawe hari n'ahandi mbonye ngo bamenya ko atwite munyana ndamuruse ko asigaye bimusanze mu shootinga gute ntabwo abayo bya buri munsi ajya agiye kubera akazi ariko turakora hakaba iminsi tuzi ko natwe tutamubona ariko ko wakinnye muri filime z'ubwoko butandukanye we nagenze n'ubijyana muri kuzitandukanye ngende kuri location ubona bamenye bisa naho ariyo mu mujyi iyi ngiyi ni umukobwa wa Karinda ni ndabona ariyo mu cyaro ubona izo abantu bakunda cyane kuri YouTube arizi kuri ubu ngubu rero kuvuga ko navuga ngo izo mu mujyi nizo zikunzwe cyane naba ngiye kubeshya zisa nk'izijya kungana ahubwo biterwa na story yawe ya cyane kuko hari n'izo mu cyaro kabisa arabapeti njye mbona bansabi bakina ibiboro mu cyaro ugasanga birebireba kabisa harimo nazo bijya kandi ni mu cyaro ariko izo mu cyaro zirahenduka kuzikora cyane biteye ubwoba guze buri iki izo mu mujyi ziragora kereka iyo ari yo mu mujyi ariko mu buzima bworoheje yego nk'iyo umunyana nayo karakteri ya nkina ni nk'umunyacyara muri kiboro kigishashe mu mutwe wo mu cyaro ahantu ha script ikeneye umukobwa uteragura abada wo mu cyaro uteragura amado abakobwa kabihakana umukinnyi dore muricaranye mu cyaro ntabwo baba babikora abahari maze bari kuvuga bati abana bagera ku 400 batewe inda bataragiza n'imyaka hagati ya 10 ariko baniba babita ba John abatera amada yiba nta kintu kizima bakora wenda kwiba byo simbi bubonamo ahubwo wenda koko najya abakobwa mu cyaro bateri nanga babesha ko nzabajyana mu mujyi ufite n'amafaranga ukajya ubateretesha kubaririmbira wayumvisha script akajya bamukuru azabajyana mu mujyi ariwe meya azaba yitwa Petero cyangwa yamwereka amafoto yanjye ndi kumwe na Bruce Melody ukamubwira ngo uyu nguyu sepiko muri kuzana ubuzima bwa baba ubuzima bwo kuba wakonziranye na Bruce zizi ko baba daheruka iwabo ni byo nziza bakoze turawukina amafilime tu ubuzima bwanjye niwo ukina amafilime ahita wabimenya ariko iyo rori uvugisha kuranye na Peter Ndibereye yo kugenda beshi umuntu uko azamujyana i Kigali uri kumva ko ari avugana na meya ko yewe ndetse nashaka n'ikibanza mu ijuru aganira na Yesu cyababu cyakoze reka twumve uko nasubiza nishyize heza nari wibe ahubwo wowe uri mutu ni uko ni ikirano yende reka ahubwo mvuzi zababera mwembe okay twiruka twiza tumera yego ngira ubwo mbere uko nazivuga harimo duhereye kuri Petero ubwo ni na Petero nyine ubwo mu rutse yaberwa n'ubundi no kuba nyine uretse gato igitekerezo cy'ikigendo yaberwa no kuri cyo yarwanda kazi ibi ngibi bagiye kubabwira n'urugero ntago ari ibya yagambiriye kubayobya no kutwangisha abaturage stand up wasanga bagiye kuvuga ngo waberwa no kuba pasiteri ubwo rabangirije abantu baturage twakoze ni gutya batubona okay sawa ibi bagiye kubabwira ni ubwa mbere cyakora ngiye kubona umuntu ukubwira umbwiza ukuri sawa ukuntu ambona yego kandi ibyo bintu wumve ngo narimba ikeneye ukuna kubona cyangwa ukuntu yabona wakiye rero tubwire uko yabona okay ntagiye kureba ibyo Bobo yaravuze
ako kantu ko kubeshya nyina abakobwa bo mu cyaro ko yabahuza n'umuhanzi runaka cyakozana abajyana Kigali ariko hari ikindi kintu ishakira harimo ibyo byo kubatera inda cyakuryamana nabo wenda kubw'amahirwe inda iyo nda ntigeme ariyo gahunda aho ni kuri bo none se uwo muntu uko bisaba ko abatari seriye kandi ngenzi ko no gusigira igira seriye oya ntabwo bisaba kubuvuga aho guzukura umuntu ubeshya n'ubwo usaba ko abaseriye ubundi sureba amagambo makeya nta mwanya wo kumuha kwa kubaza cyangwa iki ibintu ibyo rero nabishobora byo kutabona reka script nanye nongera amakara ko ari uri kwihombe nongera amakara muri script umwe rero uri kwihombera ko batarazi ikigari ko batari kuguha ari kwihombera gahubwire rad ikintu cy'abantu mu cyaro kuko ntabwo pita rwose yabiteza no mu cyaro uvuga ahubwo bari mu mugi ari abari babeshye aba mu mugi bro international tutomubona mu cyaro kuko hari ibindi umuzi Brenda utangiye kuzana no muzima bwanjye avuga kandi script inarozanye muzima buzima bwa nyabwo gande se urumutanye gusukura byari urugero sorry ni urugero biraje mu cyaro niho natwe twa ikibaza muri kumujyana mu cyaro cyane kandi town no kugira ngo nyine tujijishe twahinduye twamujyanye nko mu cyaro yambaye nyine je ibintu giye kuvuga rero biri mu mbere ugiye ku wowe re sha munyakazi waberwa na rore yo kuba uri nk'umuhungu w'umunyamafuti ukundana n'abakecuru ubeshya koko ubeshya koko yari kugaga ari filime komeza iyo nase turi kuvuga filime cyangwa turi kuvuga ubuzima musaza akabazo k'amatsiko muri siramu naho barerekwa abakecuru bo mu cyaro ariko bo mu cyaro ukamusezeranya ukuntu nk'umwana we wenda yabuze urugero wagiye nko mu mugi uzamumugarurira ati umusore wacu agiye no muri ruduhene uzi indirimbo ya Emira de bita Johnny Bo I'm looking for my Don you know it Don I swear ariko Johnny ni Peter niwe wagiye abeshya abakobwa ko azabajyana mu mugi akabateragura amata oya ariko Johnny ra muzira ko yari kugira abakecuru we n'abakecuru impamvu ari abakecuru ko numva barwanira nturabaye kuva kuri uyu muntu watangiye kugira imyaka wenda nka wo mu cyaro kuva kuri 50 nuri uba impamvu we wajya ubasha kumuganiriza none se si umugore ye wabasha kumuganiriza 50 kiba kitakiruka mwajya muganira mukanahuza nk'icyo kinyarwanda cyawe n'icyo kinyarwanda cyawe ubona nk'uko zasabye inyungu zarasinze abakecuru bakunda abantu babaganiriza uri umuntu ucecetse cyane ntabwo mwahuza wamuganiriza akamwumvisha ukuntu rwose agahene n'akagurisha akamwe tubiri dutatu uzabona itike ukajya mu mugi kuzana umwana wuza ahantu ari ukayamubwira ati n'ubundi ni ibyisa amahene se umukecuru ugomba kuza kurara hano rigakugana gusanga mu nzu bakakugirira nabi ari kureba kure muri isilamu basigaye berekwa kuri pita ariko kabisa nuko ngo keca ntusanzwe kabisa kugira ngo ntukastinze muze kwa murenze DJ Moon munyereka mu casting muze ikintu cyamubere biragoranye kuri DJ Moon muyaberwa na Role y'umuntu nko kwikinisha byabase uri kumva kwikinisha byabase kabisa mureke wibagirwa vuba urukumbo wibagirwa vuba kuko nk'ubu wibagiwe ko turi no mu kiganiro mureke dusoze babu uzanye ibi bidasenge yego ratagira ikintu ubwira abantu bakangurira no gukora subscribe kuri channel zawe no kureba ibiganiro na filme zawe ubundi dusoze ndasaba abantu kunshyigikira nk'uko basanzwe babikora ariko murusheho kuko kugira channel ebyiri bisaba imbaraga nyinshi cyane ni nayo mpamvu nifuza ko mwamfasha kurushaho mukareba ibikorwa byanjye mukanshyigikira mu buryo bwose bushoboka kuri channel zanjye ebyiri kuko iyo mbona abantu bareba ibikorwa byanjye bakanshyigikira nanjye bimpa imbaraga no gutekereza ngo ejo nzazana noneho iyihe filime irimo ibiki irimo bande yego kandi ubwo rero mbona mbyirebera njyenyine ntago nabitekereza ariko kuko nabonye mu nkunda
niyo mpamvu nahisemo kugira cane ebyiri hamwe ha filima handi hibiganiro rero ndaba nubundi narabibonye ko abantu bangunda cyaje dukora ikiganiro cano yangi yari cyashya yari mu 2008 ariko byamaze kugira muri 12 yego kandi nta kintu nagihe kinini cyane giciyemo rero ndabasaba kunshyigikira mu buryo bwose bushoboka nshimire n'abantu bakunda ibikorwa byanjye namwe mwese mbashimire urakoze cyane nawe tumushimire rero kuba yitabiriye ikiganiro cyacu Ketchup ubwo mugere mukore subscribe kuri izo channel ebyi zose mu mushyigikire ni nanga dusoreje ikiganiro cyo kuri uyu munsi rero nshimire n'abagenzi banjye twagiranye ikiganiro cy'uyu munsi cyose Brenda na Babu DJ Mo n'abadufashe kuri technique The Choice Live ku Isibo TV nakagaruka The Choice Live.